Nubwo umukino Amavubi yatsinzemo Ghana igitego kimwe ku busa kuri Stade Amahoro ari wo wahesheje u Rwanda itike y'igikombe cya Afurika cya 2004 kimwe rukumbi u Rwanda rwitabiriye, abanyarwanda benshi umukino bafata nk'uw'amateka n'uwo muri Uganda warangiye ku ntsinzi y'Amavubi y'igitego kimwe ku busa nyuma yo gukubita rutahizamu Jimmy Gatete bakamumena umutwe ariko akanga kabatsinda. Ni umukino wabaye tariki ya 7 Kamena 2003, abari icyo gihe turabyibuka. Ni ukuvuga hashize imyaka irenga 20 bibaye. Ni umukino w'amateka kuko wanabaye urufunguzo rw'Amavubi rwerekeza muri CAN 2004 yabereye muri Tunisia. U Rwanda rwari mu itsinda ry'urupfu, itsinda rya 13 kumwe na Ghana ndetse na Uganda. Ni itsinda ryagombaga kuzamukamo ikipe imwe gusa, byari bigoye. Amavubi y'u Rwanda yagiye gukina uyu mukino ari aya nyuma mu itsinda n'inota rimwe, hari nyuma yo gutsindwa na Ghana muri Ghana ibitego 4-2 ndetse akanganya na Uganda i Kigali. Uganda yo yari iya mbere n'amanota 4, yari yanganyije n'u Rwanda itsinda Ghana. Reba Uganda yatsinze Ghana ikanganya n'u Rwanda, maze abanyarwanda tukayishetaho ngo turayishaka y'intsinzi. Nyine amahirwe yari menshi kuri Uganda kuba yazamuka. Ni umukino Abagande bakekaga ko uri buborohere bitewe n'umusaruro bakwiye i Kigali. Gusa na n'uyu munsi ibyabaye baracyabyibaza, mbese biracyabababaza. Imbere y'abantu barenga ibihumbi 50 muri Nambole National Stadium, Amavubi yatangiye umukino asatira Uganda. Haje kuzamo imvururu maze rutahizamu w'Amavubi yagenderagaho Jimmy Gatete bamukomeretsa umutwe ariko yanga gusiga abandi ku rugamba, ajya hanze baramupfuka agaruka mu kibuga, mbese urugamba bararurwana. Ubundi imvururu zatangiye ubwo abakinnyi ba Uganda Cranes bashakaga kujya mu izamu ry'Amavubi ryari ririnzwe na Muhamudu Mosi bajya gushaka amarozi, kuko ngo buri kanya babonaga ari gucungacunga nyine igitego bari bakibuze. Nyamara uyu Muhammad Mosi yacungaga amafaranga yari yahawe na Desire Mbonabucya kugira ngo atinjizwe igitego. Uyu Desire Mbonabucya yari kapiteni w'igihugu u Rwanda Amavubi. Aho niho abasore b'Amavubi bahise bitambika kugira ngo batavogera izamu ryabo. Jimmy Gatete aza kubikomerekeramo ajyanwa hanze arapfukwa. Nyuma yo gusubira mu kibuga ntibyamusabye iminota myinshi, maze ku mupira yari ahawe na Karekezo Olivier Legend ku munota wa 40 Jimmy Gatete yahise ahagurutsa abanyarwanda bari muri Nakavubo Stadium i Kigali, Ethiopia, mu Buhindi, Amerika n'ahandi hose ku isi. Icyo gihe abanyarwanda baraserebura igitego nyine kiranyoye. Uganda yo yari yizeye ko ishobora kuza kwishyura iki gitego, ariko icyizere cyaje kuraza amasinde bwa wa munyarwanda ubwo umusifuzi ukomoka muri Ethiopia Alem Gizate wari uyoboye uyu mukino yahuhaga mu ifirimbi. Umukino urarangiye, nta zindi mpinduka zibaye, u Rwanda ruratsinze. Ibyo rutahizamu ufatwa nk'ibihe byose mu Mavubi yabikomereje kuri Ghana i Kigali tariki ya 6 Nyakanga 2003 ubwo yatsindagamo igitego kimwe ku busa ikipe ya Ghana. U Rwanda rugahita rubona tike y'igikombe cya Afurika cya 2004. Nyine u Rwanda ruhigika Ghana na Uganda, rurakomeza rujya mu gikombe cya 2004 cyabereye muri Tunisia. Igikombe kimwe rukumbi u Rwanda rwitabiriye. Ariko se none uyu munsi Mugisha Gilbert, Nshuti Nosa, abo nibo duhereza iyo nkoni ngo baze kudufasha batuyobore ku mukino u Rwanda rugiye gukina na Libya. Nubwo imyaka 20 irenze, ariko umunsi wa none Amavubi twasizoye. U Rwanda byanga bikunde turasubira mu gikombe cya Afurika. Twese intero niyo, abagabo mwambarira urugamba, maze abagore mukenyere mukomeze mudufatira y'uburyo twataka umwanzi tumwivune, maze ducyura iminyago twongere duterane dutarame. Ababyeyi muvuze impundu, abagabo twivuga imyato, abana muduha amata twimara inyota, maze twese duhurire mu mahoro mu mbyino nziza yacu. Batsinde mbese twizihire muri ya gahunda tubikosore. Nje nitwa Manirareba Hasani, iyi ni CAN TV, duhurire muri stade.